Bubura iyo ugiye ukira umupira ikipe yose ibishaka gutsinda sivuga ngo hari icyo tubuze ubu aba bifite ntibajye batsindwa urumva ntibisanzwe mu mupira ntibisanzwe uretse ko abantu kubyakira bibi kibazo ariko muri siporo nkatwe yaba sportif turabizi kushobora kujya gukina umupira ugatsinda cyangwa ugatsindwa bo muri football harimo nibyo bita chance cyo kuzibura nawe undi akagira chance kagutsinda Mukia shwa kurwara gakira karwara gakira bwo nkuvuga ngo narabivuze nyine nose bwo nikosa nakoze kubivuga ko barwaye ntabwo ari kosa ryavuze ngo barwaye ariko nikura bimeze tu ntago mbona ukuntu ko nabivuga ngo navuze none ngo bakize bari mu kibuga cyangwa byageze gute bundi mutoza wenda kurira cyane cyangwa kuvuga cyane ntabwo ari byo biduha ukuri icyambo cyane ngo tubone mu kibuga ese biragendeka cyangwa ntibigendeka ahubwo abantu bakanadufasha rukaje baze bakareba amaje banadufasha kuko ibipfuye byose byitwa by'umutoza ariko rimwe na rimwe umutoza nawe ashobora kuba nta kundi wabigenza ari gutyo bimeze ugategura ugapanga ukigisha abantu ugakora ibintu byo ariko mu kibuga bikanga byose n'abakinyi badafite ubumenyi dufite si twaguze nabi si bimeze gute ibyo byose bikaza muri coaching mutoze ndabibazwa nyine ngomba kubisubiza n'icyo bimeze ariko muhabwa n'ugomba kujya bihangana kamya ko muri sport nonese nk'iyo tubonye za Barca zitsindwa kabiri gatatu ese ziba zivuze iki se n'amafaranga ese oye bibaho tu hari gihe biba bibi bikagenda kuri ko bibonye kuri ugatsindwa ariko nyuma ugatsinda cyangwa bakagusimbura abandi bakaza nabo bikaba gutyo bagati gutyo niko umupira ukoze kuko nta wundi tuzawuhindura twebwe ni kuri ukoze ni ugutsinda kwa wa mbere none ejo kwa wa kabiri kwa wa nyuma ukamanuka bityo bikagenda bibaho ngo ariko icyo twebwe nkanye njyewe nshobora gusaba uzo ko abantu niwe ndabaza tukegeranzwa kurana tukavugana tukaganira abo bireba nk'abafana bayitezere bo bireba bakaza kwafata byibuze hari akoko tubuziki tugitegure gute cyangwa tujere gute niyo ndumwa kutaha tuzakosore aho hafite ikibazo twabireberaga kure twabonye umusifuzi yaguha ikarita y'umuhondo se hari habaye kenshi bure ni uburenganzira bwe kuyitanga kubera ko niwe nda ureke nanjye w'umutoza ushobora kuvuga niwe nda hafite notion nkeya muri arbitrage ndabizi umufana se yo navuga kuko twumva abafana bari kuvuga ngo arbitre yabereye none ngewe nimvuga bambe karito n'uzi umufana we navuga bigende gute ariko turabyakira n'uzi bigende gute niwe hano niwe uyobora aha ngaho si niwe uyobora bishashaho kumana karito yindi sinzi niba ari umweru niba ari akayimeze uko bishaka ariko ngewe namubyira ni mboke urayimpaye ariko nanjye mfite uburenganzira bwo kuvuga ikitandiko kuko nanjye mba nakoresheje amafaranga menshi mvuga isenye inzanga ni ukuvuga ngo ibyo nifuza ni uko mbyumva niko arbitrage kuba uko ngiye mbyumva ngatsindwa gutsindwa byo nta n'ikibazo kirimo ariko uko mbyumva mva ngo arbitrage yagombye kuba nziza akaba netre niyo nda arbitre centrale nta kibazo twapfuye uriya kuri ban uriya protocole niwe tutumvikanye ubwo rero kumva ko wansabiye nuko nanjye najya ahandi nkamusabira nawe mumufunge ubwo ni ukuvuga ngo yaba nafite uburenganzira bwo kuburana cyangwa tukabona narikumubaza ayinsabiye kubera iki narikumubaza ayinsabiye kureka ariko nabyo ati muhe ikarito jone barayimpereza basigaye ndabikubyiye umufana we yavuze ati arbitrage kandi bakomera arbitrage oh nose yanabasabira bose ikarito jone cyangwa basabira ikarito ruje niho nanjye hari byitanshimishije hari ahita ahamagara arbitrage ngo muhe ikarito jone ndabye yaba hari n'indi bara ukarinsabira naho ubundi byo karito jone ndahandi naburanira ndi nk'uko umuntu agenda mu muhanda umupolisi akagufata ati hagara aha ngaha ndakwandikira uraburanira hisi bakwandikiye byarangiye ubwo nuko ugiye iyo karito jone ibaziza abazinge sinzi abasifuzi sinzi abatoza sinzi izo babona kugira ngo batazabaho ndategereje nimba bibiri ya kabiri ya gatatu cyangwa ya kane ngo bazamagare ikintu wenda bazafate kuko ariko kuvuga bwo numva nawe mfite uburenganzira bwo kuvuga ntabwo nabifashe mu mutwe ni minota myinshi cyane ngo nifashe mu mutwe kugira ngo kugira ngo ibyo ni byinshi ariko ubwo yabaye gutyo tu oya maze kujya muri komisiyo y'inshuro nyinshi cyane mbabare kabisa bo nta kibazo gihari urebye mu buzima kibazo gihari ntacyo wavuga ngo ikibazo kiriye rega buriya n'uko wagize ngo abantu bose barareshya nubwo turi mu gihugu kimwe ariko abantu bose ntibarishye none se tu aba bugufi dupfe
turahatana tumugira ngo kujya ku kazi ugahembwa make ugakomeza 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 ukazagira imana igufasha ariko twese ngo turishye rwango ntabwo ntabwo ushobora kugiranya makipe ya division imugira ukibona ngo amakipe yose arishye ariko turi muri division tuma kuza tugakina byo bize ariko baturusha umwe tukabatsinda bakadutsinda basi ufana batenzeri babaye no kuri utuma abaha kuri match zikurikira bisanzwe tu bafana basabwa iki se bafana basabwa kujya ku kibuga bakariha amafaranga bagakotiza kugira ngo tubone uturye kandi badakotiza tuzabaho dute nicyo bafana bafana basema ngo ari kuvuza gusa kuza kuvuza za tanu mbete n'iki oya nta amafaranga y'abafana niyo yatunze ekipi ndatunze abakina sawa munakoze yo n'umukino urebye wari woroshe kandi wari ukomeye cyambere wari woroshe kuki ko byagaragara ko twashobora gukina tukakirana occasion wari ukomeye kubera iki kondisiyo y'izuba ryari rikomeye cyane sinzi ko natwe twari hariya ku ruhande wabonye ko habayeho sekanse ebyiri dutangira twari hejuru dushaka ibitego igitego cyo gutsinda muri 20e minute wabonye nk'aho Etincelles inaniwe cyane ariko nyuma yo gutsinda igitego ni Montana wese baza hejuru ubona ko ekipe yacu imeze igabanije imbaraga ariko na kondisiyo twakiniragamo kuko n'imbaraga bakoresheje muri ya 20 minute kugeza aho babonye igitego ariko hariho des espaces zo twakiniragamo n'ekipe twakinye Etincelles ntabwo nakubwiye ko ari ekipe mbi ni ekipe ifite ama element meza ifite urangayo gato imbere yabo bazi kusaba umupira byasaba ko bakosantre cyane kuko wabonye ko nabo babonye occasion de but zirenze ebyiri zo gutsinda igitego ariko nabo babashe kuzibyaza umusaruro twe nakubwira ko twabonye ama occasion ntabwo yari menshi cyane ariko ayo babonye bayatsinze ayo twabonye yari kuri yari kuva ama contre-attaque gutuza tukayatsinda byari kurenga ibitego bibiri ariko nabwo twabyajije umusaruro ariko nuko kuba tubonye amanota atatu ni ikindi navuga nk'uko wabibajije kuri match nuko ngiye mbona ko ubu dusiga dufite plus de vitesse ubona ko umupira wihuta mu kujya gushaka igitego n'umuntu waba ufite kwinjira muri box bihuta n'igihe cyo kutuza dukina nk'umupivo nka Alex wabona ko bishoboka hanyuma ni iki batubwira kuri Kaita Bosco nyuma yakoje mu ikipe ya Kigali muri turi munsi yatanze imipira ibiri mu bitego ya urebye nuko nibyo mushakaho ubundi urareba ko ni umukinnyi ari plus technique ashobora kugarda umupira ashobora gukontrola kenshi yakinye ku ruhande cyane kuri linye hari igihe bita bidakunda ko akina ariko iyo yegereye akajya kuri angle ya surface de reparation biramufasha kuko nawe arashobora gushota arashobora gupasa ko ntabwo ari ziriya ibitego yatanze amasiste n'ibyo barase wabona ko ameze neza ariko n'umukinnyi kuba yaraje muri SG ntabwo yaje kubera afite pink yaje ko tubona ko abishoboye hanyuma ikipe ya Kigali bitagenze neza mu mikino ya fase de tour bisa nk'aho uri kugenda biza urabona ino ritimu izakomeza ugende kuri ya nibyo twifuza iyo upanga nini nkuko nakomeje kubivuga football ikipe ni projet umuntu yicara akareba ushaka iki ukareba abakinnyi uzanye ukareba style ya ushaka gukina ukareba buri bushobozi bw'abakinnyi naba n'ubuyobozi n'ikipe ubwo ufite ubundi ukabishyira mu bikorwa iyo ari kuba ko uko umwe mujya muvuga ari kugura ariko gutwara igikombe nibaza ko ari amakipe akomeye afite amafaranga yajya atwara ibikombe byose ariko kuba dutsinze uwo munsi turabyifuza nibyo twashaka kubona mbere reka dukomeze icyangombwa ni ukuba ufite aho ureba ni uvuye he icyo uri urakora icyo ushaka kugera kuri ya proje yawe eske uri wabona ko uri urakigeraho cyane hari izindi mbaraga zikenewe cyangwa urabona ko iyo proje yawe itazaresisa ariko ukaba uzi impamvu idakunda utabona intsinzi icyo nicyo cyangombwa naho kuvuga ukaza tuwe esige ntabwo itsinda nuku ntacyo biba bifashije ugomba kumenya izo parametre zose impamvu niyo proje ikaba ihari kuko kenshi
amakipe menshi usanga nta proje bafite usanga ari ukuzana ukazana ugasanga muri milieu ufite abakinyi batandatu ari umukinyi umwe batatu ari umukinyi umwe kuri ataye kuri defense urumva ko iyo muje mugabo ubuyobozi abakinyi namwe staff mukareba ibibazo mufite mukavuga reka dukore no gukora habaho giye cyo kureba mukevalua niba muri mu nzira nziza niba mubona ko ubu ariko mwageraho ni byiza ariko giyewe nange mbona ko margeke imikino tumaze gutugaye tumaze imisi dukina kuva dutangira phase retour hariyo changement no mu mikino na vitesse biragaragara igisigaye no gukomeza kuko muri football hari ikintu hariyo tayemwe tujya tuvuga consistance mu gutsinda consistance mu mikinire nibiza ni le travail eh tuzamenya ko turiho turagera kuri ibyo dushaka ya Michel ariko azaza kuko nejo ari hano usibye bamudoze ku munwa ariko ahandi hose ameze neza azagaruka.